Hallelujah. Kukwari pastor akaba na papa na nzi kwari uri bimurere. Turashimye Imana. Bwa mbere turamushimiye ko niwe watwakiriye hanyuma kandi atujyana muri ahantu hose kugira ngo dukore umurimo w'Imana. Imana imuha umugisha mwinshi. Hanyuma aho twateranye hose, twagiye mu bihugu bine hose, baduhaye intashyo ngo tuzasuhuze itorero ry'Imana. Rero nimuzakire. Amen. Zaburi nshya. It's a Good to give in your mind. Oh.
ugeze
Narakwibone.
Thank you.
Oh,
Shine,
Imana ibahe umugisha biratangaje iyo tugendanye na papi na Dorcas tumaranye iminsi mwivuga butumwa ukwezi kose twagize umugisha wo kuba mu bihugu bitandukanye tuvuga ubutumwa bwiza tuvuga Yesu Imana yaduhaye abakizwa nicyo kintu kiruta ibindi byose papi na Dorcas batubereye umugisha pe babereye umugisha ndavuga abanyamahanga abanyarwanda bari hariya twagize umugisha wo kubwiriza abarundi n'abanyarwanda n'abazungu n'abahinde n'abandi kandi Yesu nkuko nabivuze yaduhaye abakizwa nari ngiye ngo shimira Imana hari ikintu ntajya nkora na gatoyi kandi mu byukuri ni cyiza bibirira kivuga gutanga intashyo ugasanga ahantu bakubwiye ati muzadusuhuriza abantu muzasanga papi yakoze kubinyibutsa baduhaye intashyo ngaho zivugire rero Yesu nubundi ngiye wisinge mbivuga ariko wowe kiranuka uzidutangire haleluya kuko ari pastor akaba na papa nanzi ko ari uri bimurere turashimye Imana bwa mbere turamushimiye ko niwe watwakiriye hanyuma kandi atujyana muri ahantu hose kugira ngo dukore umurimo w'Imana Imana imuhe umugisha mwinshi hanyuma aho twateranye hose twagiye mu bihugu bine hose baduhaye intashyo ngo tuzasuhuza itorero ry'Imana rero ni muzakire amen reka munyemerere turimbane indirimbo niyo iri kumfasha papi indirimbo ze zigenda zimfasha mu byiciro ubu rero hagezweho iyi ngingi hanyuma tukumva ijambo ry'Imana wakoze kuduterana doroka ntacyo reka twiririmbire kora nge ndirimbye mwahita mwitahira kandi sinjya mbireka ngenda bikora twakurebyeho tuvirwa n'umucyo
tuzagira ipfunwe twarasogongeye maze tumenya ko ugira neza Yesu twakurebyeho tubwirwa n'umucyo ntituzagira ipfunwe twarasogongeye maze tumenya ko ugira neza Yesu twakurebyeho tubwirwa n'umucyo ntituzagira ipfunwe twarasogongeye maze tumenya ko ugira neza Yesu hirya iyo navuye ahoraga amajwi menshi yambwiraga yuko nazabura kurimbuka kugeza umunsi nahuriye na Yesu kureba umusaraba we gusa ndaruhuka ndi mu nzira ndakomeje sinzasubira inyuma ndashaka ibiruta ibi kuba byiza nta wundi wari kubikora ni Yesu nta wundi wari kubikora ni Yesu yagezemo ndahinduka ibihamya by'uko ashoboye uwari kubishobora nta wundi ni Yesu nta wundi wari kubikora ni Yesu nta wundi wari kubikora ni Yesu yagezemo ndahinduka ibihamya by'uko ashoboye uwari kubishobora nta wundi ni Yesu ni Yesu ni Yesu ni Yesu ni Yesu yagezemo ndahinduka ibihamya by'uko ashoboye uwari kubishobora nta wundi ni Yesu uwari kubishobora nta wundi ni Yesu uwari kubishobora nta wundi ni Yesu urakoze mwami wacu urakoze muremyi w'ijuru n'isi Yehova izina risumba yandi mazina yose izina rikuru iyo tuvuze Yehova turabizi neza ko dusobanuye wowe utuma ibintu byose bibaho wowe ukomokwaho nibiboneka nibitaboneka isoko y'ubwenge isoko y'umucyo isoko y'imbaraga imana y'ubwiza imana y'ubwiza imana ikomeye imana irenze uko twayivuga imana se umwami wacu Yesu imana data imana iri hejuru y'amajuru ikwiye kubahwa no gusingizwa turi hano munsi y'igisenge cy'iyi nzu aba bose bari aha bataramiye wowe bateze icyo babwira ngo ijambo ryawe rinyure muri twebwe rinyure muri njye maze rihaze imitima yawe utwigishe kugira ngo ikibero kigarukire mu buzima bwacu utwigishe kugira ngo duhindurirwe gusa na Yesu utwigishe kugira ngo turusheho kukumenya uhereze imitima yacu gusobanukirwa reka inzara yongere amwami imana yacu attitude yacu ibi yo kwitega kwigishwa no kwakira biturutse kuri wowe twe gutumbira amaso abantu ahubwo dutumbire wowe gakiza kacu ukoresha abantu bawe icyubahiro kigarukira imana amahoro umugisha gusa na Yesu ibi byacu mu izina rya Yesu amen amen